Abanze gukizwa muzabihorere, Yesu naza azabikiriza. Nza kuragira mucyo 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 muri bondo, nza kuragira agahinga ushira agahinda. Nugera mu marembo, umukwe n'umukazana basiganire kugarira interega. Niyo mutakugarira inka zahaze ntizamena. Yeee, numva akana karamagurage, uramamagarira nyiranambugaza tujye gukoma urukomane, turatse umukungure. Umutinda abonye icebe ryayo ati: "Dore ishyano, ishyano niwe washyano we." Bakazigira ngo rutemerwa ziri mu mihigo, imanzi imaze kubona umugabo rwa mugabo w'imara mwaga insenga mihigo iba mu nziza, bikaba ari nayo izitoza gucira inkumbi, ikaba mu nka za mugabo. Imaze kubona ko rikereranyije kandi amarembo icamo rikomeye, inkoko zirayagara. Ndavuga rutagwabiriza iminaga y'indekwa, inkuba zesa mu bihogo, rwa mugabo nyirigira imbizi isanganizwa ingoma. Nuko impundu ziravuga, zirakomera, ziratambuka, zigeze i Kigali. Numva barongoreranya ati: "Nimuzihorere zize." Ubwo zarimo rukabona rugamba na rusoma ngo kinyamibwa rukina abarinzi bwami bise rukemanduru, zivugiye umurambi, zimara imbuga umurumango, sembuga yiganje gusimbuka urugo runanira itakira abari bagiye kuragira ingeri zirimo intabangira ntizire guhunga rwihunga iba mu nziza, zirimo gisa n'abatware yanze kuzira ku butaka, izira mu ndege. Bashatse guhita abazongera byanga, iti: "Nitwa iya kijyambere." Zikaba uruhara rwa shama n'urwa nyamashara, dore yakubye umwungeri wo muryango, imukubira mu rwuri, avugije akarura bitabira bati: "Ni icumu yatera rwahirambuga mu gihe." Bati: "Rwahirambuga k'ingorobahizi za rumanzi." Ati: "Muhore mworashye, mureka muhare n'amaharambe, muzihorere." Dore nyiraza ziri imbere, yambaye ikamba, araterera impinga umusozi wa Mukarange. Nibwo zakabuje ubugaza, zikabuza ubugarama, zitanganika induga. Isake ya mbere ibitse zamurwa n'urwamo rwo mu nziza. Mubyeyi nyakugira Imana, baragira ngo ndimo ndabarira igihe. Oya, cutsa wa kandi wa kuko mushumba we, cutsa watwigiye wa ni mutahira. amasaha data rero. Oya yo. Reka ntware n'aka ngaka ariko. Rega Bari uvuga bunshakire inka uwo z'iwacu mwaza. Ntabwo arambirana. Ubundi Tangira wivugire izawe. Naje ndi umutahira, ntabwo naje ndi umwiko. Mwacakiye untwaza ko ntacyo bibatwaye. Turagutwaza. Ntabwo naje ndi Turagutwaza. umwikorezi. Cyo tambuka, turagutwaza. Nkundira njye kwa data. Dufite abari, turagutwaza. Cutsa. Oya, cutsa, cutsa imbarugo y'urwara mu byimbo, rugana ibicaniro mu ndoyi, nakubonye ndakumenya. Nukora. Muruhiriza n'amabuga mu ruhimbi, rutamena kwa muryamo na muhimbambe, turagera icyana murimbi muracyarwengera ingaramenya gisozi cy'ikiminga, abashumba tukaragira amabanga. Rega nzakubangure, ireka mbabwiriza iwacu yanga, reka nzabwira amazina yazo, kuko burya nimara bikimwe ziri mu gitara gitabaje umukanda, umukobwa wanyaye ikamutera kugubwa neza, zikaba mu mukaruka birwa bakanga umukanga w'inka y'agasusuruko, zirimo n'ibihango byiza byahogoje abatoya banjye. Njye nakumbuzaga inka z'iwacu nuko zitwa. Murakoze, mugira amahoro, murakaramba. Maze ngaho cutsa, mutahiraho, cutsa. Ndavuga gitara gitabaje umukondo mukuru y'umucuba mu nda, zirimo amacumu arwanira ishyaka, zirimo ruvubu yivugiye ku mivubu yibyarira imivando y'inkurikirane, zirimo isoko isumba urukerereza, zirimo iya rugema ndongozi, zirimo ibihogo byahwaje abakobwa, dore ko ubwiza bwayitembye umubiri wose, nabuze aho yajorwa. Data, munkundire, navugaga amazina y'inka, umwanzi w'igihe ntabwo.